Hanyuma noneho tugiye kuryama, batujanye mu cumba kimwe. Ninde urarana n'umubembe? Ndakagombeka, navuga ngo ikintu kitobaho, sinararana n'umubembe ku buriri. Noneho aba noneho igitangaza yadukoreye, mwumvaga agasha kandi yadukoreye, yari afite ibibucu nka birindwi. Urabona ibibucu, uribuka ibibucu bijya byose iwacu bakaza bitwikira imvura yaguye? N'ibiriya yari afite nka bitanu. Twama tubona abandi bete ntawurarana n'uyu mubembe, tubona afashe ikibucu yamasasa hasi, azana ikindi aracirorosa. None yarabazi ibibuci ibi. Imagine ko twabuse dusanga yagiye. Ariko yemwe, aba bantu nabo barajije uwo mushitsi, twarumiwe. Turavuga nti: "Yewe, turarana nawe, urarana n'umubembe." Twaga twanje gusangira, twari kurarana nawe. Turavuga ati: "Turarana n'umubembe." Turashaka twari ko tunaza afurundura ibyo bibuca. Isitori iratwishe. Noneho yemeye, abantu badukurikira ngo twihanganire. Wa mubembe yamazana ibibucu ziwe arasasa hasi. Imagine nti yarara ku gitanda, kandi ico gitanda cari kidukwiriye. Arara kuri ivyo bibucu ziwe, kimwe yaraciroroshe, ikindi aragisasa. Nuko ga natwe tugiye ku buriri, njye na mugenzi waje turaryamye. Tuje kwicura mu gicuku saa 12, dusanga ikirere carumye, ntaheruka yagiye. Mugenzi wanyu yagiye na turandi tubizi. Mwese wa mugenzi wanyu yagiye, tireka da, titubizi. Nawe wacu yamara akaraga nico yaducitse, aragenda. Niba yaje hahandi ga nyine ku mashuri tuba dukorera ikizamini, natwe gatora zose turiteguye, turakaravye mu maso, aho turariye. Ariko ndasetse kweri, muratwihanganira ko uransekeje none. Ceceka. Je bari ngo bari bamunduze, ni ukuri kw'Imana nako naraye ngarutse kandi. Oya, turasa turararana. Oya. Noneho yagiye gutaraca mu gicuku saa 11, cyaga canye bature, dusanga umuntu ndaheruka yaragiye. Noneho twarumiwe ngo twazindukanye n'umuntu, kandi ga twamaze iminsi, uzi ko twagiye tumara iminsi 3, twamaze iminsi 3 twaragiye mu kizamini. Noneho tukiri aho ngaho ngo twari twagiye kurara, tubyuke mu gitondo tukaba dusanga iwacu ntaheruka yagiye, yivumbuye amararana umujinya. Noneho habaye mu gicuku, twamba twumva isengesho. Ndamura yaraye kutwica, nimba yaraye yaza asenga amasengesho ngo twihanishe. Uwo muntu yarasenze mwa bantu umwe. Muraho, muraho nshuti bavandimwe, muraho, muraho bafana bacu bo kuri Ndagano TV Show. Twongeye kubiyegereza kuri Ndagano TV Show. Amazina nk'ibisanzwe muratumenyereye kabisa, ntabwo ari ngombwa ngo twivuge, mumaze kutumenya, ni Butoto Esperance. Sawa sawa, reka na mugenzi wanjye akomeze. Muraho, muraho nshuti zacu, mumeze neza? Natwe tumeze neza nk'ibisanzwe, turashima Imana. Gusa hano hanze hari akabeho, habaye akabeho. Habaye akabeho. Ndagira ngo mbona ndi kuvugirana. Ni igihe cy'imbeho muri Kenya. Imbeho yasaze kabisa, ariko tumeze neza kabisa nkuko nari mvuze, turashima Imana. Twongeye twagarutse kuri channel yacu ya Ndagano TV Show. Amazina nk'ibisanzwe ni Bukuru Hadisi. Yego, arakoze cyane mugenzi wanjye, arakoze cyane kubibwira. Ubwo rero twaje rero, muratubona twagarutse. Turabashimiye cyane kuba mwaradukoreye subscribe, za pe. comment, za share, ibiganiro byanyu zacu. ibiganiro byacu mukabisharinga, Muhabwe mukabikunda umugisha. Mugirirwe neza. Mubarikiwe, mubarikiwe. Mubarikiwe sana. Twari gutera akaririmbo, ese aka karirimbo bakazaririmba ni akahe abanyakenya? Mubarikiwe, mubarikiwe. Noneho ko ni akahe? Reka. Mubarikiwe mpaka mushangaye, siko bavuga? Ariko nyine hari ukuntu bakaririmba ku magambo: mubarikiwe, mubarikiwe. Wananiwe. Nawe nawe ukamenya Oya. kandi ari wowe wakaza ubishobora. Bishobora se n'akaririmbye. Niho hahandi mu ikariso mwakaza musengeramo. Mwaka kabisa nakwibagiwe. Mubarikiwe, mubarikiwe. Mubarikiwe, mubarikiwe, kamushanga. Wapi. Nyamara karahari, ariko gusa nyine mu ijambo rimwe, muhabwe umugisha abantu bakoze subscribe, share, comment. Mubarikiwe kabisa. Cyane, muri abantu beza, muri ab'agaciro, muri ingazi mu buzima bwacu. Mukomeze musharinga, n'ubundi abatarakora subscribe muyikore kugira ngo dukomeze tujane mu biganiro byacu bya buri munsi. Kabisa. Muraba mutugiriye neza. Ubwo rero uyu munsi turagarutse rero n'udusha, turakomeje n'udusha. Dukomeje n'udusha twigendera. N'udusha twigendera kabisa. Twe twabaye mu buzima bw'udusha gusa. Kabisa. Ubwo rero uyu munsi twagarutse, tugiye kubabwira udusha twahuye natwo tugiye muri concours, mu Turambo, siho? Yego. Niho yaberaga. Ese Mibunda yose concours yaberaga mu Turambo? Nerwe vuba mu Rurambo. Mu Turambo. Aha Mibunda yose. Mibunda yose mbanza ni No mu Minembwe? Oya, Iminembwe bakora mbaga bari mu Madego. Ni bande bakoreraga mu Mibunda? Abantu b'iwacu kabisa mutwibutse, ariko ndagira ngo Mibunda yose ni mu Turambo, niko nkeka. Ni mu Turambo kuri akeka se ni. Ni mu Turambo. Natwe rero niho twagiye. Ubwo rero turaje tubabwire udusha twahuriye natwo muri concours, tugiye muri concours gukora concours yo mu wa gatandatu. Primaire. Primaire. Wa concours itegurwa mu kwezi kwa kangahe? Kwa gatandatu, sinkibuka bana, ndaje kubesha abantu. Nanjye banzi iwacu, ariko ngende kwibuka ko ni mu kwa gatandatu. Oya, ko mu kwa gatandatu se tuba dushoje umwaka? Muri Kongo basoza umwaka mu kwa cyangwa cyenda. tuzi ko tuba turi muri concours tutarasoza umwaka. Kugira ngo ese ajya kugira ni ya indi examen d'État. Examen d'État ni mu wa gatandatu. Oya. Secondaire. Niho wavuga ngo se tuba tuje muri concours tutarasoza umwaka. Je ndi kwibuka ko twaga tuje muri concours tutarasoza umwaka, simbizi. Abakunzi bacu batwibutse, nonge byancanze pe. Nanjye byancanze kabisa, ntitwibuka ukwezi, ariko rero Ariko mu kwa gatandatu turibuka icyo gihe nyine tujya muri concours. Ubwo twarize tugeze mu wa gatandatu primaire, biba ngombwa nyine ko turangiza primaire tujya gukora Ntabwo concours. twabaga dukubitwa tutaragera mu wa gatandatu. Ya SP wese inkora ko zari zaratwishe yemwe, abapfa gukerererwa ugakubitwa. Ayo, ayo. Mu wa gatandatu, oya, nko mu wa kabiri gutya za primaire, mu wa gatatu. Ni itegeko. Inkoni zari zitumugaje. Ni itegeko gukubita abantu. Ubwo rero twari tugiye muri concours, nubwo abarimu baradutegura, bamaze kudutegura baravuga ati uyu munsi mugomba twaraye dutekeye ibiryo, siko? Ihamba iyo bakoze bita iwacu ngo ni ihamba. Twaraye dutekeye ibiryo, ihamba nako batumva ibiryo mu kirimi c'abazungu ni ibiryo. Mu kirimi cy'abazungu. Mu kirimi c'inaha. Ikihe kirimi abazungu baza bita ngo? Ibiryo ni bande baza bita ibiryo? Nkorera agatangaza. Mu bundi buryo rero ibiryo, dutekera ihamba, nubwo tumaze gutekera ihamba abantu bakazacumbaga nijoro. Abantu bagacumba nijoro, kandi icyo gihe mu wa gatandatu. Nje ko ndibuka baye tutarahagira ico twajanye, hari igihe mwakaza mujana nk'isogo cyangwa igishoma. Cyaga twajanye ubugari n'iki? N'igishoma. N'ibirayi, ibijumba by'ingozi, siko? Oya yi. Ndibuka ko twajanye ubugari. Nari ngiye kuvuga umuntu bitemewe. Ariho mugenzi wacu twari kumwe niwe wari ufite ibijumba by'ingozi. Ibijumba by'ingozi. Hanyuma twari dufite ubugari, njye nawe dufite ubugari n'isogo. N'igishoma. N'igishoma. Nuko turagiye, turaryamye, mu gicuku baratubyutsa, barangije kutubyutsa baravuga ati rero amasaha yageze. Abarimu baratubyutsa aho mu muhana, abantu bose bari bafite kuja gukora concours nyine, n'abandi nyine bari kuri iyo lisite. Turagenda, tugeze ku ruzi rumwe rwambuka. Oya nyine ukiri aho, twari twigana n'umukobwa wo mu Bembe. Iwacu. N'izina ryo nubwo ntarivuga ndi kugibuka. Ahubwo njye namumenye hajya kuri rwa ruzi. Reka, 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 reka. Twari twigana nawe. Mu ishuri rimwe. Nuko twari twigana n'uwo mukobwa wo mu Bembe. Noneho turangije, tugeze kuri urwo ruzi rwambuka rero, mu Mibunda, ahantu bitwa nyine bakoreraga concours mu Tura, ese ni he? Ni mu Turambo. Turambo. Urwo ruzi rero niko abantu bavagamo gutya bakazamuka umusozi buke bagahita bagera ku mashuri. Ahantu gutya nko mu ndego. Nko mu ndego, ahantu gutya hari amashuri heza harambitse. Harambitse pe. Noneho tugezeyo, tugeze muri rwa ruzi, turavuga ati rero turahageze, tugomba kujya rero. Tugomba kwicara nyine tukagihamba. Tugomba kwicara tukajya. Iwacu bakazakunda kugira kuri iri hamba mu ruzi. None se hano. Hano bande mu kizungu womara ku none se hano wajana ihamba hehe? Waja Soweto se ugatwara ihamba? Tiwashaka Soweto ngo utware ihamba, kandi hano niyo warira mu nzu urumvaga wamara ugakaraba. Naho iwacu impamvu bakaza barira mu ruzi ni ukugira ngo bamare kujya bakarabe, nta handi. None se waja mu bantu n'ibitsira? Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo ngo nuko bajyaga muri zo niho bakaraba. Oya, nibyo, ni ukugira ngo bakarabe bagende basa ino se yomara kujya agakarabira aje. Kandi wa mugani- Bataririye ku ruzi. Wa mugani abantu bose bariraga nko ku ruzi kugira ngo bamare bakarabe koko. Nibyo. Nibyo. Noneho tugeze kuri urwo ruzi rero duhita tugenda ubwo rero turavuga ati abantu bose twicara agakundi, se ntabwo gakundi. Turakaraba. Eh. Turangije gukaraba turaza twese tugira agakundi nyine. Tugira, ese ni agakundi ni ibiki? Iwacu babyitaga gute ngo ni Ikizenguruko. Ikizenguruka. Nuko tukoza akazenguruka aho ngaho tugiye kujya, turakarabye, tugira icyo tubona wa mubembe nawe aragiye arakarabye. Yamakaraba noneho nawe ese yari yazanye amateke. Yari yazanye amateke, nimba ari niki. Sinzi ibindi bintu nabyo. Yamakaraba yamaze yama yicara hajya twari twicaye. Yamatangira yamazana ibijya, yamatangira kuzana ibyiwe. Yamatangira kutwegereza ibiryo ngo natwe Ngo natwe- tugende akazaja gukora ku biryo byacu. Nayewe turagira gute gusangira n'umubembe? N'amafata hariho mugenzi wanjye nza nibuka twari kumwe, yamafata yashashe na bya biryo ntabwo bizaba twabitaye mu ruzi. Ese icyakoze baratwishe, nari ngiye kuvuga ngo tuzasubire tuje gusaba imbabazi, ntazo. Ntazo kabisa. Ntazo Nta mbabazi rwose. tuzabasaba pe. Ariko- Ahubwo nibo bazose dusaba, kubera ko bagize iminsi badukoshera. Iminsi badukoshera. Nuko uwo mubembe baraje azanye ibiryo bye. Ndibuka yuko binabihambura mu mashashe. Yari afite se ishashe rimwe, yari afite nk'utugucunka turindwi. Yarahambuye yagozaga gushira tubabibonye. Arahambura Arahambura. Arahambura yashwetse n'imigozi baza ntibazapfa gutekera ihamba kujya gusa yakaza atekera nk'udushushe nka turi twari ni ukuri ndabyibuka udushushe turindwi yatekeye amateke. Yatekeye ibiki. Yatekeye Akagenda ibiki. atekera mu dushashe. Ubwo nyine baraje aho ngaho atangira guhambura, arahambuye, yarangije guhambura nuko turarebanye. Tumaze kurebana mugenzi wacu twaba turi kumwe ntabwo twamuvuga, turanamushubuje cyane. Kabisa. Atuye hano gutya aha hafi. Ah, ko turamubona. Turamubona kabisa, turamushuhuje pe. Nuko yamatangira ni umuntu ugira igipindi cyinshi. Igipindi cyinshi cyane. Yamavuga ngo yamutureba gutya, arangije kutureba gutya aduha amasinyi. Aduha amasinyi, aravuga ati mwibeshe gukora muri ibi biryo by'uyu mubembe ngo nidusangara n'umubembe kuva twabaho iwacu ngo twagaza dukunda kunena uba ngo umubembe karamanyura hano nawe ukamanyura hano, izo se byoshoboka? Twaravuze ati yewe wigizeho ibiryo byawe urire kando. Urire kando. Nuko tuba turamuhinze. Tuba Turamuhinda. Numutaburira. Numutaburira, turamutaburiye abagaye kandi arira ukwiwe kuko twe turagarutse. Turasa, imagine turasangiye. Twe turasangira iwe harira ku ruhande. Ariko yagize agahinda, yaranarize, ndibuka tiyarize. Yararize. Yaranarize rwose, ararira. Nuko nyine tuba turamunenye gutyo twaga ko dusangira, aragiye afashe ibiryo byiwe arireye ku ruhande, natwe dufashe ibyacu tuririye Turasangiye. Twese. Twese. Iwe ari kurira ku ruhande, turangije turakarabye mu ruzi, ubwo gatwiteguye konkuru twashushe. Twashushe pe. Turakarabye mu Oya, ruzi. Ndibuka n'ibyo twasize turabihisha. Nanjye ndabyibutse. Ibiryo twasize nyine tuzi ko twariye, tumare kujya turakaraba, kubera ko twari benshi kandi buri wese yari afite ihambagi, turangije dufata bya biryo dusiga tubishize ahantu mu gasambu. Hano mu gasambu gutyo turabihisha ngo tuzagaruka tubirye. Tubirye. Ariko uwo munsi frateri ya Twizeye ko konkuru iri bugende neza nyine, tugashika tugakora ikizamini, tukagaruka tukajya tugashura bya biryo tukabirya, tugakomeza tugataha. Noneho urumvaga twarabihishe muri rwa ruzi, kuko rwa ruzi ahantu ujya muri ruzi hari utubuye, amazi, uruzi rwiza nyine Rw'amabuye. rutemba. Abantu bo mu gashigo gutyo ukuntu. Rw'amabuye rwiza rutemba. Rwiza pe. Abantu ese nabaye bo mu turambo buriya barahibuka. Barahibuka. Sinzi ukuntu rwitwa, twagwibagiwe. Ubwo rero turazamutse, tumaze gukaraba turazamutse, turagiye tugeze ku mashuri, dusanze nyine hari imyiteguro, abantu bari kwitegura konkuru, tugasanga abantu nkese nk'ama Oya, uribuka agasha akandi gasha twakoze, niho twiyitiye amazina, niho niyitiye Alice nawe wiyitiye Espera. Azibuka ahantu batujana ahantu ku musozi mu ndego kazakumika nka babiri ngo muvuge amazina. Amazina y'ibifaransa ngo mureke ibinyamurenge. Kubera ko Akamuzi. Oya, ese ni Mu wa gatandatu segonderi ni examen d'État, diplôme ni yiza. Noneho mu wa gatandatu segonderi ni diplôme, naho mu wa gatandatu primaire ni iki kiza? Ni ntuzi, ese ni iki kiza? Ese ni iki kiza? Ba mutwibuse, nuko ari abantu badukurikiye rwose Ntuze ni Ese ni iki cyazaga kuko? Si ikintu ngo cyazaga kugira ngo, impamvu batubwiye ngo twite amazina y'Ibifaransa ni ukuvuga ngo ibintu byajaga i Kinshasa, niba ari Kinshasa, niba ari Bukavu, ngo ni ibintu ngo abantu ngo ibintu ngo amazina mbese ngo hagiye ikinyamurenge, ibinyamurenge bibiri, ngo boyikwima Cyangwa bagakora confusion nyine, bakagira wenda hari igihe bavuga ati: "Noneho aya mazina." Aya mazina y'ibinyamurenge so Ngo Nyambona impaye. Bukuru Nyambona impaye cyangwa Butoto Nyamugisha, byari kuba nyine ngo urumva ngo boyikwima, bokwima nyine nubwo waba wafashe bobikwima. Ubwo rero ndibuka tumaze kuva muri urwo ruzi rero, twageze aho dusanga imyiteguro kabisa. Dushika dusanga abandi banyeshuri baje nabo biteguye nyine bo mu yandi bo mu tundi turere, bo mu yindi mihanda baraje. Noneho buri muhana waje gukora, buri kigo n'umwarimu wabo kanduka, niho twari ko twita amazina y'Ibifaransa. Tuze ujya kutwigisha, ese ajya bamwita nde muri Kongo, ujya uhagarariye ishuri, préfet? Préfet, twari turi kumwe n'abarimu n'abaprefe. Twari kumwe n'abarimu, ubundi hagendaga abarimu babiri, ndagira ngo nimba ntibeshe, na préfet. Ariko icyo cyo préfet wacu twari kumwe. Twari kumwe, noneho arangije. Ariko yaje nyuma, icyo gihe muri uzi twako tunene uwo muwembe yari ahaye. Noneho oya. Oya, tegera no. Tegera, icyo gihe nyine tukiri aho mu ruzi, wa muwembe yahise akaraba vuba vuba kubera ko twanze gusangira twamuneye. Aragenda. Yamagenda. Twe tuza nyuma. Twebwe tuza. Dusanga yatureze, kwanza yarize préfet. Oya. Aratureba. Oya, aho hari kera wasimbutse. Yatureze nyuma twagarutse, twamunenge gatatu. Namunenge gatatu, namunenge aka. Uribuka cyagihe nuko Reka nkubwire story wenda waba wibuka. Noneho ngo abavandi amakuru yageze umutwe munini cyane. Yahise adusiga. Yahise adusiga aragenda. Noneho ngo yari yarakaye. Yahise ajya vuba vuba arakaraba. Yarivumbuye kubera ko twamunenye, ahita avuga ati: "Wenda aba bantu tudafatikanyije." Aba bantu aragenda kuri concours, agerayo, twe tuza nyuma tumusangayo. Tugezeyo préfet nibwo yaje. Tugezeyo nico gihe préfet yaje. Icyo gose twari turi kumwe nande? Uri kuko twari turi kumwe nande? Kuko twari kumwe n'abanyeshuri bacu, twari twigana mu wa gatandatu. Hanyuma nta mwarimu. Mwarimu nawe yaje nyuma, aho coga twari tugaya twipanga. Noneho ndibuka njyewe, uzi ikintu nibuka? Ndibuka rero tugeze hari aho ku mashuri, noneho dusanga nyine iyindi mihana yaje, abantu ko baripanga, buri mwarimu, buri muhana, mbese buri kigo kiri nk'hariya, utugurupe bari kubigisha nyine, bari kwitegura. Nanjye ndibuka ko batujanye ku ruhande, baravuga ngo twite amazina y'Ibifaransa. Ku ruhande baratubwira ngo twite amazina. Niho wiyitiye Alice. Ngo se ngo witwa ngo Esperance. Navuga ngo nitwa Alice, abajije bose ngo witwa nde, amavuga ngo yitwa Esperance. Naho amazina yavuye. Naho amazina yavuye kuri concours mu wa gatandatu. Concours mu turambo. Nuko turagenda turitegura kabisa ahantu heza mu ndegu, twashushe twiteguye ikizamini. Hanyuma ese kameramani, twibagiwe ka kantu ka kandi nyine kajya ku gatandatu primaire, ni iki bakaza bagira mumaze kuja gukora ikizamini, ni iki cakaza kiza? Ese bayita ngo iki ka kantu? Ni certificat. Bayita ngo iki? Wacu hari ukuntu twayitaga. Terafepe ntabwo tubizi. Ntabwo tuvuga examen, turavuga ka kantu bakaza batuzanira. Kajya ka concours. None no cya gipapuro bakaza bacyita gute? Abantu twaribagiwe rwose, abantu badukurikiye rwose mutwibutse muri commentaire, twibagiwe kabisa. Noneho hanyuma njye ndibuka ko icyo gihe niho twise amazina y'Ibifaransa. Hanyuma tuvuye aho. Tuvuye aho noneho turategereza, ibaza ko twahageze nko mu ma saa 3 za mu gitondo. Tugeze mu turambo, turicara, saa 8 zirabo. Nuko nta kizamini uwo munsi caje, ikizamini carasibiye. Cyarasibiye, maze biba ngombwa ko abarimu batubwira ati buri muntu Oya. wese. Uretse baraje baradukusanya twese nyine, abanyeshuri bari aho bavuye mu yindi mihana, mu tundi turere nyine, kuko abo ku itara, abo mu nkango, abahehe, abiyo pfo muri za lisansi, abo ku Murambi. Ku Murambi wa Mibunda. Noneho bari benshi. Bari benshi pe, salle yari yuzuye, nimba ari ikanisa. Nimba ari salle nyine yabugenewe yo gukoreramo ibizamini. Ni kanisa. Ikanisa ryari ryari rinini, rinini. twuzuye. Twari twuzuye. Noneho barangije bahita bavuga ngo ikizamini kitaje. Urumvaga nyine abantu bari bazanye ikizamini baza kubwira abadirecteur ko ikizamini kitaje, kizaza ejo, kizaza umunsi ukurikiye. Noneho urumva ntabwo twari gutahaga ngo dusubire iwacu, hanyuma twongere buce mu gitondo twongere tugaruke. Biba ngombwa ko turi turara. Zabaye ngombwa ko turara nyine. Préfet w'iwacu araduteranya, aravuga ngo ntituje mu nzu imwe, ntabwo tuje kurara mu nzu imwe, baratugabanya. Kandi baraducamo ibice. Gatama n'amahoteli abigwa iwacu ngo turashaka kurara mu nta hoteli. Mahoteli. Twari kujaga mu nzu y'umuntu. Noneho turangije baratugabura. Imagine aho nagiye wa mubembe, kandi twese turajana. Njye ntabwo njye najyanye n'abandi, ariko nanjye ndibuka ko nagiye nta, mbese abantu b'iwacu ntabwo twajanye, ariko twarajanye nk'umwe. Ariko njye nagiye, twagiye kubiri, twe twagiye ukubiri. Si ukubiri gusa, twagiye gutatu tuzi ko baduciyemo ibice nyine, bakaza bagira buri wese bakaza bafata, niba bari kuhafata batanu batanu. Ariko njyewe aho twaraye twari batatu, twari abakobwa babiri hamwe n'uwo mubembe. Turagenda bari kubafata batanu batanu cyangwa batatu batatu. Batatu batatu. Batatu. Mwaje nyina wa mushuti wacu tumaze gusuhuza na wa mubembe. Niwe twajanye. Noneho gaturangije turagiye iyo twakageraga na wa mubembega, tuzi ko kwama tumara turasezera nyine, turavuga ngo bye, duhurire mu gitondo n'ubundi mu kizamini. Turagenda, njanye n'uwo mukobwa nyine, uwo mushuti wacu na wa mukobwa w'umubembe, turasa turajanye mu nzu nyine baduteguriyemo. Hanyuma turagiye, turije nyine kwa kundi iwacu ga nyine bakaza baratwakira pe, baraducumbira. Bamara kuducumbira kandi wa Baha mubembe amazi kandi muroga. Yaduhaye amazi turoga. Nawe mubembe muri kumwe? Turi kumwe. Nimba yaragiye ko ndagira ngo ntiyihagiye, nimba yaragiye arayamena. Twageze aho tubona arameze kuko aravuye ate se, yewe kandi avuye koga. Ni ukuri rero nta minota 5 yashize tubona uwacu araje. Ariko bavugisha kubera ko twari twataburaniye kuva twari kare. Twataburanye, ntabwo yigeze atuvugisha. Yamashika yamasinira, ararakara. Kuva ico gihe nyine twanze ko dusangira, yese arakara. No ku kizamini n'igihe twari dutegereje nyine ngo ikizamini kiraza, ntiyaza atuvugisha, yaza yamaceceka. Kandi yariko gusa. yigunga. Yaza yigunga. Yariko aza gusa ari uko préfet aduhamagaye, akaribwo atwegera. Yari yahuye n'ababo babembe. Yego rata, yahuye n'ababo babembe. Yarashyize ahura n'ababo babembe, bakaza bajana twebwe gusa. Aracanuka. Aracanuka, akaza aza igihe préfet duhamagaye nyine hari Atujya akantu ahoga. hari akantu ashaka kutubwira, nibwo yari kwaza. Kandi nabwo nuko yariko atubona turi ku groupe ya préfet, akabona kuza. Noneho gaturangije ga hajyaga twagega kurara nawe n'undi mukobwa, turagega baratwakira pe, baraducumbira, baradukora nyine serivisi nyine y'abashitsi. Hanyuma noneho ga tugiye kuryama batujanye mu cyumba kimwe. Ninde urarana n'umubembe? Ndakagombeka, navuga ngo ikintu kitobaho sinarana n'umubembe ku buriri. Noneho aba noneho igitangaza yadukoreye, mwumvaga agashe kandi yadukoreye, yari afite ibibucu nka birindwi. Urabona ibibucu, uribuka ibibucu bijya byose iwacu bakaza bitwikira imvura yaguye? N'ibiriya yari afite nka bitanu. Twama tubona abandi bete ntawurarana n'uyu mubembe, tubona afashe ikibucu yamasasa hasi, azana ikindi aracirorosa. None yarabazi ibibuci ibi. Imagine ko twamuse dusanga yagiye. Ariko yemwe aba bantu nabo barajije uwo mushitsi, twarumiwe. Turavuga nti yewe turarana nawe, urarana n'umubembe. Twaga twanje gusangira, twari kurarana nawe. Turavuga ati turarana n'umubembe, turacaga twari ko tunaza afurundura ibyo bibuca. Isitori iratwishe. Noneho yemeye abantu badukurikira ngo twihanganire wa mubembe yamazana ibibucu ziwe arasasa hasi. Imagine nti yarara ku gitanda, kandi ico gitanda cari kidukwiriye, arara kuri ivyo bibucu ziwe. Kimwe yaraciroroshe, ikindi aragisasa. Nuko ga natwe tugiye ku buriri, njye na mugenzi waje turaryamye, tuje kwicura mu gicuku saa 12 dusanga ikirere carumye, ntaheruka yagiye. Mugenzi wanyu yagiye na turandi tubizi. Mwese wa mugenzi wanyu yagiye, ntireka da, ntitubizi. Nawe wacu yamara akaraga nico yaducitse aragenda. Niba haje hahandi nga nyine ku mashuri tuba dukorera ikizamini, natwe agatora zose turiteguye, turakaravye mu maso, aho turariye. Ariko ndasetse kweri, muratwihanganira ko uransekeje. Ceceka. Je bari bamundoze, ni ukuri kw'Imana, naho naraye ngarutse kandi. Oya. Turasa turararana. Oya. Noneho yagiye gutaraca mu gicuku saa 11 cyangwa canye bature dusanga umuntu ndaheruka yaragiye. Noneho twarumiwe ngo twazindukanye n'umuntu kandi ngo twamaze iminsi, uzi ko twagiye tumara iminsi 3, twamaze iminsi 3 twaragiye mu kizamini. Noneho tukiri aho ngaho ngo twari twagiye kurara, tubyuke mu gitondo tukaba dusanga iwacu ntaheruka, yagiye yivumbuye amararana umujinya. Noneho habaye mu gicuku twama twumva isengesho. Ndamura yaraye kutwica, nimba yaza asenga amasengesho ngo twihanishe, uwo muntu yarasenze mwa bantu umwe. Ayo, twama twumva gusa yakamejeje, yasenze akarasira ibanga inzu y'abandi. Turumirwa, turamureka, twari ko twarumushise, twari kumubuzaga. Noneho turangije nibwo mu gitondo twagiye kuzuka dusanga yagiye. Nuko tugeze ku kizamini, tugezaga ku kizamini dusanga uwacu arahari. Nico gihe twahuye namwe ga namwe muvuye mwaraye. Ese mwagiye mwaraye byari bimeze bite? Twe twega nta mubembe twari dufite. Ariko mana, ariko uransekeje kweri, muratwihanganira kabisa abantu badukurikiye. Iyi story rwose iradusekeje kabisa mpaka uyu munsi ko turarira. Ariko mana, twe noneho twaraye ga twagiye ukubira imwe ntitwamenye ko mwajanye n'umubembe. Ariko yewe nitwe twajanye, bari bamundoze, jewe twajanye rimwe, twajanye gatatu, ibintu byambayeho. None ariko gega mu gitondo nyine tumaze nyine kuva iyo twese twaraye, twasanze ikizamini cyaje, ikizamini turagikura, turangije kugikora kandi nabwo saa 10 ndagira ngo za nimugoroba kandi ziraba zidusanga hahandi mu turambo. Ndabyibuka koko, ndibuka ko natwe aho twagiye kurara twagiye turi abantu batatu. Ubwo rero abantu batatu twajyanye nabo, ntabwo n'abo iwacu nyine twajyanye ni njyewe n'abandi babiri b'iwacu. Nuko twega twaragiye badufata neza nk'abashitsi, turoga, turarya, turaryama, buraca kabisa, baduherekeza neza. Gawe twe nta mahabari ga twari tuzi ko mwaje n'umubembe mwahuye n'ibyo bibazo. Ceceka. Ikibazo Twahuye n'ibibazo. Yaraza araturegaga, niwe yaraze nawe n'ujya mugenzi wacu cyane, niwe wenyine. Yaratureze twese, ariko cyane cyane hari abo yari yibasiye barimo wewe n'ujya mugenzi wacu twasize, we yari yamwibasiye birenze ko nawe wari umuteye umujinya. Ahubwo ni wewe n'ujya mugenzi wacu. Ni jewe yari yareze. Noneho ndibuka icyo gihe turagarutse rero konkuru Turagarutse yarasubiye iza bukeye, yaje wa munsi ariko nabwo twateze nka saa 8. Nawe yari yaje bukeye nyine, nabwo yaje itinze nka saa 8. Ubwo mu gitondo rero aho abantu bose bari bagiye baraye barongera baragaruka, barangije kugaruka nuko twiteguye ikizamini kweri. Nuko ikizamini cyaje saa 8. Turakora. Turakora, turangije gukora se twarongeye turarara. Twarongeye turarara, noneho dutashe turara mu nzira, turataha. Twaratashe. Turataha, turara mu turara nzira. Buratwirira, butwirira mu nzira, turarara. Noneho mu nzu twarayemo kandi njana na wa mubembe yemewe. Twaraye hehe ko ngaho Kuri utibuka? Nyamara. Kuri Nyamara? Nyamara ni hehe? Ntabwo uzi kuri Nyamara? Nyamara iwacu Ku itara kuri Nyamara, mu Ruhangarika niho twaraye. Koko uzi ko ari byo ndibutse, ahubwo uribuka, uri umuhanga cyane. Wowe urikwibagirwa, iyo story sinoyibagirwa. Turara kuri Nyamara nuko twaraye mu nzu imwe n'uwo mubembe. Twararaye twese mu nzu imwe. Turangije kurara twese mu nzu imwe kandi ntiyigeze aryama ku gitanda, arasa aryama hasi kandi na bya bibuca. Oya, bya bigi twasize turabitora. Twaraje turabitambukana kandi duca mu rwa ruzi dutora bya bindi. Dutora bya bigi kandi byari bimaze umunsi, umenye ko twabisize buraca burira. Buraca burira. Turongera turagaruka turabitora, turangije kubitora turagenda turara kuri Nyamara, turangije turarana na wa mubembe kandi none se yaturegeye he? Yaturegeye iriya twari Kuri Nyamara? ku kizamini, yahise abwira prefe unyura ibintu kwa mukozi. Baraturega, wa munsi prefe aradutonganya. Ahubwo ndibuka ko twagaze no mu rugo dusanga inkuru yakwiriye umuhana, twamenye umubembe. Sinzi ukuntu amakuru yahageze. Nuko ndibuka koko, urabyibuka, twaraye kuri Nyamara twese na bagenzi bacu, turaharara badufata neza. Uko tuvaga tuba tuvuye. Oya, ni nkaho yari yamenyereye, kandi ntawamubujije ngo areke kurara kuri ca gitanda. Twama tubona gusa ko zari bya bibucu vyiwe. Tubazasiganaga n'ibihugu. Tibaza ibibucu amaze gusa. Ndibuka wa mugani akantu narisize hahandi imvura yari yaguye, twama tubona iwacu ko yitwikira ibibucu. Tibaza bagenda gutyo, iba ibyo bibucu yari afite, ibibucu biri nk'imitsima, biri nk'amateke, biri byo kwitwikira, byo kuraraho. Nje narabibonye guca nayanje maso, uti twari kumwe igihe yaza sasa sinaza mbibona ibibucu. Yari afite ibibucu bibiri, cyo kwisasira n'icyo kwirorosa n'icyo kwitwikira, kabine. Oya, nta kindi kintu cyantangaje, kuko nera ko ibiryo byonyine, ibibucu yari yashizemo, maze biriya biryo twari kubirya koko. Noneho agera kuzana ibibucu mu biryo, agera kugira n'ibindi bibucu byo kwirorosa. Nawe oya, ibyo kwirorosaga byari kando, azana n'igitenge. Ariko si ukwipanga. Ntabwo yari Ariko yaripanze. Oya, yewe, biko twagaze murongo, ariko ajya ibiryo bye, ntiwibuka? Ndibuka. Ajya ibiryo byaraye bigize kabiri. Oya, ntabwo yari kuryama ku ishashe, urumvaga ibikonje. Ni ukuvuga ngo yari ayisasa, akazana igitenge, yari afite igitenge, agahita asasa hejuru ya ka kabucu, yarangiza akitwikira kandi. Ariko mana, ibintu umuntu yabonye. Ni ukoga. Noneho hahandi ikizamini tumaze kuva nyine mu kizamini ucaga igihe twababwiye nyine ngo bwatwiriye nzira, turara kuri Nyamara. Twara byose mu gitondo saa 11 cyagiye canye bature, dusanga iwacu ntaheruka. Kuri Nyamara kandi. Yagiye. Ndi kuko twari ko tumushaka mu gitondo. Twaramushase mu gitondo turamubura, turataha, tugere mu rugo dusanga yashitse, kuko twari abaturanyi, yari umuturanyi wacu hafi. Dusanga yadusize, yagiye kare. Nuko amakuru ya konkuru yagenze. Nuko amakuru ya konkuru yagenze, kandi ngo mwembe yaranatsinze byatari. Uravugisha ukuri? Ndibuka ko prof yavuze ngo yatsinze cyane, kandi n'ukuntu twamwanze, ariko yari afite ubwenge. Yagiraga n'ubwenge mu ishuri. Yagiraga byatari, ariko nyine ni ka kandi nyine wenda ko kwironda ngo ntawusangira n'umubere. Ukaza twironda ngo ntawusangira n'umushi, ukanga no kurira ku isahani umushi yaririyeho, mugenda ujya ku isahani y'umushi. None ubu nyine, ariko mana, ariko ibintu bya bose ngo umushi aragira isahani ye n'igikombe cye, nuko Njyewe noneho njyewe nagiraga n'ubutasi bwinshi. Mama ngo arambwiye ngo ufate ino sahani y'umushi, jewe mfate isahani y'umushi. Kandi mama yakundaga kuvuga ngo umwana ngo nimwe ndamuzana ya sahani, ngo nimushire ku yindi sahani. Ngo bamushyire ku isahani nziza. Reka tumuzane njyewe umushi. Kandi mama yari yanga iryo jambo, mbese yaranzaga kuvuga ngo ko turanena umushi, kazamuvuga. Akaza twiyama ngo ariko bana. Ngo bana gusa muzamumera gute, ngo umushagire isahani, tayiba isahani, kandi akaza ahindura. Jewe no kuyoza byabaga ari ikibazo. Isahani nanjye sinagaza nyoza igikombe yanywereho cyari, mbese isahani y'umushi yari mbese ko watubwira isahani y'umushi n'igikombe cy'umushi, isahani y'ubugari, isahani y'imboga n'igikombe cy'iwe. N'indi yo gupfundikira bidakogwaho. N'indi yo gupfundikira, cyangwa umwe mama yabaga kuko umushi yazaga kwaruza ibiryo, njye nawe turimo, mama yaza ngo mama yaba adahari kuko yari yagiye ku makutano cyangwa hehe, tukamutumiza ibidafundikiye gusa, yasana ibihe nzapfundikiza ngo ntaye. Noneho ni nkuko nabo nyine twe nika kwa kundi nyine ni ubutasi twagiraga nyine, ubuvuga ngo tudusangira n'umuntu tudahuje ubwoko. Ubwoko. Niyo mpamvu twaza twanga kurarana, tukanga gusangira, kandi twajanye mu kizamini, tunigana, imagine mu ishuri. Tunigana. Ariko nyine bene kakandi ko kwironda. Noneho ariko uwo munsi ni ukuri sinzabyibagirwa pe. N'ubu nyine hari ganza mbitekereza nkumva ibitwe. Nuko kabisa. Nkumva biranshekeje. Birasekeje cyane, amakuru ya konkuru yagenze. Nuko konkuru yagenze kabisa, ikizamini turagitsinda. Kabisa, ikizamini kandi twaragitsinze ngo twese. Ndibuka ko nta muntu n'umwe watsinzwe. Cyari gisengeye. Cyari gisengeye kabisa. Reka ku musozo, reka tubashimire. Kabisa, turabashimiye cyane abafana bacu bose mudukurikirana, mudukunda, turabashimiye. Hari undi mufana watwandikiye, yaranyandikiye inbox, aravuga ngo tuba tuvuga no mu Giswahili, we ntabwo azayumva ikirimi cyacu. Turamusalimia. Tunamusalimia. Mambo. Kabisa, sazeni. Uko waje? Ubutaha rero naramubwiye ati ubutaha ni inshuti yacu. Ubutaha tuzaza Kabisa. tuvuga mu Ubutaha Giswahili. tuzaza tuvuge mu Giswahili, ngo rero nabo Oya, bumve. Ariko nzosobanura. Nitakuwa mukaremani. Mukaremani ama mutafusiri. Rero abafana bacu, reka turangize ikiganiro cyacu uyu munsi. Ikiganiro cyacu ni nkaho cyagize imbaraga cyane. Turabashimiye kabisa abantu badukoreye subscribe, basharinze ibiganiro byacu. Basharinze, bateye comment. Imana ibahe. Imana ibaheze umugisha. Hanyuma n'umuntu utarakora subscribe Ayikore. Subscribe tafadhali, yemeye. Akande No kuri gusa. Ndagano. Ndagano Mukore TV Show. subscribe, musharinge, mudushigikire, muturebe, mudukunde nkuko twabibaguye tugitangira. Nta kundi gatwaraje muri iyi mihanda, murase muratwanga ngo mudushireyo. Si uko nyine. Taho kabisa. Aho kabisa. Mudukunde kabisa, turabakunda. Cyane cyane. Ibiganiro byacu rero Nakagaruka. nakagaruka. Bye. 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 Bye.